nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza kugira ibihe byiza nubwo ari ibihe bitoroshye bya coronavirus ngira ngo ni ibintu turimo kwitwaramo neza abanyarwanda ni ibihe bidusaba kwitwararika ni ibihe bidusaba kumva amabwiriza ya ministeri ifite ubuzima mu nshingano ni ibihe bidusaba kumvira amabwiriza aturuka muri polisi y'igihugu ni ibihe bidusaba kumvira abaduha amabwiriza bose by'umwihariko ni ibihe bidusaba kuza kuguma mu rugo ni ibihe bidusaba kuguma mu rugo twirinda ikwirakwira ry'iki cyorezo cya coronavirus ni ibihe bidusaba gukaraba intoki gihe cyose gishoboka ubonye uvuye ahantu cyangwa ugeze ahandi kugira ngo ukomeze kwirinda coronavirus ni igihe nanone kidusaba kuba wambaye udupfukamunwa byaba byiza ukaba ufite no dufasha gupfuka intoki mu gihe cyose uziko wahugiye ushobora guhura n'umuntu urwaye cyangwa se ufite ikibazo cya coronavirus ngira ngo rero ni ibihe bitoroshye hano mu Rwanda ni ibihe bigoranye turimo gusa nanone si mu Rwanda gusa ni ku isi yose biradusaba gukurikiza amabwiriza biradusaba kumvira amabwiriza yose duhabwa kugira ngo tubivemo amahoro amahoro y'Imana rero kuri buri wese ukurikira yambi kuri YouTube wowe ugomba gukora genda ukore subscribe genda ukore like genda ukore share ahasigaye ubuzima bukomeze kandi bugende neza imwe mu nkuru za showbiz imwe iminsi ziri mu guca ibintu ni inkuru y'umukobwa cyangwa se umwe mu bakobwa bazwi cyane ku mbuga nkoranyambaga ariko nanone banazwi mu kujya mu ndirimbo z'abahanzi batandukanye ngira ngo yitwa Queen Lydia ni umukobwa wamenyekanye cyane mu mwaka w'2017 ubwo yari amaze gutangaza ko ari mu rukundo cyangwa se akundana n'umusore Davis D nyamara urukundo rw'aba bombi ntabwo rwaje kuramba cyangwa se ngo rutinde kubera ko nyuma babitangaje bamaze umwaka urenga bakundana bakimara kubitangaza ntabwo bigeze amara amezi arenga 6-7 gutyo bakiri mu rukundo ahubwo urukundo rwabo rwese ruzamo kidobya umwuka mu butangira kuvuka hagati yabo biza no kubaviramo gutandukana ibi ngibi nyuma yo gutandukana ari Queen Lydia ari Davis D ntago bigeze bashaka gutangaza icyo bapfuye nta nubwo bigeze batangaza exactly igihe batandukaniye gusa uko igihe cyagendaga gihita uko ibihe byagendaga bihita Queen Lydia yafashe amafoto ya Davis D yose ayasiba kuri Instagram ye arangije afata na rimwe ajya kuri Instagram yiwe ashyiraho ifoto y'umugabo umwe bari barimo kuvugana kuri video call ashyiraho ati future husband akimara gukora ibyo itangazamakuru ryo mu Rwanda rye ryabiburabutswe ryahise rimenya yuko Queen Lydia yaciye undi muvuno cyangwa se yahinduye umuvuno ahitamo guhindura umukunzi bityo natandukana na Davis D yinjira mu rukundo rushya n'uyu mugabo byavugaga yuko bakundana ndetse biteguraga kurushinga umubano w'abangaba ntagogeza ujya mu itangazamakuru cyane kubera ko uyu mugabo ataranazwi nta nubwo ari ibintu byatinzweho cyane mu itangazamakuru icyakora ubu amakuru mashya avugwa k'uyu mukobwa ageza kugacishaho cyane na Davis D nuko afite umukunzi mushya akaba rutahizamu kina mu ikipe y'igihugu y'Abagande cyangwa mu ikipe y'igihugu y'Ubugande uyu nguyu Ubugande bukabwara mubonye nyuma yo kwigaragaza cyane mu gihugu cya Sweden so tubyagenze bite Davis D yaje kuva mu rukundo n'uyu mukobwa mu kwezi hafi kwa munano kwa none mu kwezi kwa 11 ku mwaka w'2018 nibwo batandukanye bituma uyu mukobwa ari nawe ubimbarutse yo kubitangaza cyane ko Davis D yari yakomeje kuryumaho avuga yuko ibyo bapfuye ari impamvu zabo bwita ariko nyamara bakiri inshuti bakiganira nk'inshuti magara bakiri abantu bari kumwe byasaga no kujijisha itangazamakuru cyase byasaga no nibyo bumvikanye ko batazatinda cyane kucyabatandukanyije ahubwo ari ibintu bazakora bucece bikarinda birangira ibi rero ntabwo umukobwa byanganiye ahubwo yaje gupostinga umugabo bakundanaga icyo gihe avuga ati future husband bimuvamo gute bituma itangazamakuru ry'Kigali rimenya yuko Queen Lydia yaba afite undi mugabo bakundana utari Davis D
icyo gitangazamakuru ryatangiye kwototo uyu mukobwa rimubaza aya makuru arayahakana avuga ko uyu mugabo atari umukunzi we nkuko bivugwa atari nta kintu bapanga ahubwo igihara ruko ari inshuti bisanzwe nibyo ngibyo byagiyeho ari ibintu bakoze nka blague nyuma y'igihe cyahise batavugana batagira gute Queen Lydia ntiyongeye gusubirana na Davis D nubwo yavugaga ko ari inshuti ye ntabwo bongeye umubano wabo babaye nkaho uhagaze icyakora bitunguranye mu iyi minsi mwizi ntangiriro z'umwaka 2020 Queen Lydia yatangiye kuvuga ku mbuga nkoranyambaga ko afite umukunzi mushya cyase afite umukunzi abona ari we cyerekezo cy'ubuzima bwe uyu mukobwa ya ntiyahwemaga kuvuga ko nyuma y'imyaka cyangwa nyuma y'igihe kinini atarabona urukundo rwa nyarwo yabonye umukunzi bidateka biri mu iyi minsi yavuba cyane Queen Lydia ya postinze umusore bita umusore w'umugando kina mu ikipe y'igihugu y'Uganda ariko nyamara yibera muri Sweden yitwa Rumaru Abdu amushyira kuri stati ya WhatsApp avuga ati ni wowe mukunzi wanje ni wowe nkunda arangije umuhungu nawe aragaterura agashyira nayo kuri statike ya no Queen Lydia yari agashyize kuri stati ya Instagram umusore nawe aragaterura aramusubiza aravuga ati my Lydia amagambo y'urukundo Queen Lydia nongera aterura ya chat yose ibyo ngibyo yari yashyizeho n'ibyo umusore yashyizeho abishyira kuri stati ya WhatsApp arangije aragira ati mine my love my lovely everything amagambo y'urukundo acicikana hagati ya Queen Lydia n'uyu musore uraje umbaze ngo Queen Lydia ninde uraje umbaze ngo uyu musore ninde ndena nkubwire ko Queen Lydia n'umukobwa wamenyekanye guhera mu mwaka hafi w'ibihumbi 2014-2015 ubwo yinjiraga mu buhanzi nyamara ntibyamukundira bakutamukundira ako kanya acika intege ahita bivamo ubu ngubu aho bigeze ni umukobwa nyuma yo kuvugwa mu nkundo nyuma yo mu rukundo na Davis D nyuma yo kugaragara mu mashusho y'indirimbo ya Davis D bita Hennessy ndetse n'indi ya Urban Boys bita Mfumbata uyu mukobwa asa naho yavuye mu bintu bya showbiz asa n'uwabigiye ku ruhande gusaba akunda gukurikirana imbuga nkoranyambaga bo of course baramubona cyane ni umwe mu bakobwa bari active ku mbuga nkoranyambaga ni umwe mu bakobwa bakunda kugaragaza ikimero cyabo ku mbuga nkoranyambaga ndetse ni n'umukobwa ukunda kugaragara mu bitaramo bitandukanye cyane cyane bitaramo benshi bakunze kwita ibya VIP uyu mukobwa rero na ntabwo ari umuntu wavuga ngo kaze cyane muri showbiz cyangwa se wavuga ngo arazwi cyane muri showbiz usibye urwo rukundo yagiranye na Davis D ubundi ntabwo ari umuntu ukomeye impamvu rero twamugarutseho uyu munsi mu nkuru yacu nuko yakundanye nuko ubu ngubu ari mu rukundo n'umukinnyi w'icyamamare w'umugande cyangwa se rutahizamuzwi cyane w'umugande umwe mu bugande bugenderaho mu iyi minsi cyangwa se umwe mu bagaragaza akazoza k'ikipe y'igihugu y'Ubugande uyu akaba nta wundi ari umusore bita Rumara Abdu w'imyaka 22 wibera muri Sweden uyu mwana uyu muhungu ukiri muto ukina muri mu Misiri mu ikipe bita Pyramids Club yo mu Misiri yamenyekanye cyane mu myaka mike ishize ubwo Ubugande bwitabiraga igikombe cy'Afrika bakamenya yuko hari umusore wabukina muri Sweden baramwiyambaza araza atanga umusanzu we nk'abandi bose mu gushyigikira ikipe y'igihugu y'Ubugande nyamara mu mikino itandatu amaze gukinira Ubugande nta gitego na kimwe arabutsindira uyu musore rero utiyagiye muri Sweden gute uyu musore yamenyekanye uyu musore avuka ntabwo yagize amahirwe yo kumenya se cyane ko na nyina yapfuye afite amezi makeya bituma akurira kwa nyirakuru mu mucyaro kimwe cyahariya mu gihugu cy'Ubugande mu gukurira kwa nyirakuru umwana mutoya akurarirwa na nyirakuru urukundo rwose arusangira na ba nyirakuru ndetse n'abavandimwe ba nyina niho yakuraga urukundo nyuma yo gukura ageze ku myaka 14 uyu musore yaje kwerekeza mu mujyi wa Kampala
Kampala rero teyaragiye gukora ikintu gushaka ubuzima. Of course kijya kigera Kampala nubwo ari umwana yatangiye imirimo itandukanye, yatumaga yabona icyo kurya, yatumaga yabona icyo ikimutunga. Uyunguye akaba yarozaga cyane cyane amamodoka ku muhanda, ngira ngo abantu batembera Kampala barabizi yuko uraparika ukababwira uti munyogereza ko kamodoka kaba wicaye ku ruhande, abasore bakaba bagatunganya bakarangiza ukabishyura ukigendera. Uyu yari umwe muri bo. Igihe yari ari ku uwo muhanda rero ahangayitse mu ibyo bibazo byose, yaje guhura n'abazungu bamwemereye kumujyana i Burayi. Aba bazungu baramujyanye n'ibyo bageze muri Sweden, bamuta ahantu ku muhanda babamugejeje i Burayi. Gutyo umusore atangira ubuzima bwe bushya wenyine, cyase gisanga ari wenyine muri Sweden. Bumara Abdu yahise yerekeza muri Sweden ajyanye n'abo banyamahanga bagezeyo bamuta ku muhanda. Ageze ku muhanda yahakuwe n'umuryango bita Migrations Vacat. Uyu ni umuryango ufasha abantu babimukira cyangwa se abantu babonye ku muhanda kubona ibyangombwa no kubona uburyo bwo kubaho. N'umuryango donc ufasha abatishoboye baba ku muhanda mu gihugu cya Sweden. Uyu muryango rero waramujyanye ujya kumutuza mu mujyi witwa Bromora. Ahangaha niho uyu musore w'imyaka 16 yahise ajya gutura, nta cyerekezo, nta kazi, ntacyo gukora afite. Ahita atangira gutekereza uko yakina umupira, akajya ajya kwitoreza mu makipe yo muri aka gace. Ikipe yari iri hafi aho ngaho ni yitwa Ifo Bromora, yakiniye yo mu cyiciro cya gatanu. Akigera muri iyi kipe bitewe n'uko atari afite uburyo bwo kubona inkweto zo gukinisha umupira, uyu musore byabaye ngombwa yuko bamusezerera. Ahita ajya mu kipe yo mu cyiciro cya cyenda yitwa Gwarivos Golf. Ahangaha ni kipe nawe bibaza ikipe yo mu cyiciro cya cyenda, umwana w'imyaka 16 ayigezemo. Ntago navuga ngo ni abamateri gusa, ni ikipe wumva ko yo ku rwego rwo hasi. Mu mikino 10 bakinnye, iyi kipe yaramaze kwitsindira ibitego 20, byatumye amakipe atandukanye atangira kumutekereza. Ikipe yitwa Mujalabi IF yo mu cyiciro cya kabiri yamusinyishije amasezerano mu 2014, ubwo bari bamaze kumubonamo impano. Uyu nguyu iyi kipe yayikiniye imikino 11 ayitsindira ibitego 3 byonyine. Amakipe atandukanye agenda mubenguka, iyi kipe igenda imutiza ahantu hatandukanye ko yari umwana bavuga ngo azakura. Nubwo yaje kwisanga yasinyiye ikipe bita Pyramids Club yo mu Misiri, uyu nguyu akaba ari Umugande waje no guhamagarwa mu ikipe y'igihugu y'Ubugande mu minsi ishize ubwo ikipe yitabiraga igikombe cy'Afurika. Urukundo rwa Queen Lydia n'uyu musore tubanyuriyemo amateka yatari menshi cyane yuko nta nubwo aragira ibigwi bihambaye. Urukundo rwabo ni urukundo Queen Lydia atatinye no kubwira umunyamakuru wa igihe yuko bamaze umwaka bakundana, bamaze umwaka bari mu rukundo. Ngira ngo ntago ari igihe gitoya, ngira ngo ntago ari igihe umuntu yavuga ngo ni gito cyane, ariko nanone nta nubwo ari na kinini nubwo biyemeje kubishyira ku karubanda. Ubu ngubu Queen Lydia abajijwe impamvu yiyemeje kubishyira ku karubanda, yavuze yuko ubu ngubu ari bwamaze kubyumvikanaho n'umukunzi we ko iby'urukundo rwabo noneho ubu ngubu babitangaza. Ngayo nguko nguwo wari umukunzi wa Davis D wamaze gutwarwa na rutahizamu w'ikipe y'igihugu y'Ubuganda.